Fast. Reka mbanze nsengere ingo, turamenya ikizibitera nyuma. Mana Nyagasani, dusengeye abasore. Sengeye abasore benda gufata uyu mwanzuro wo kuba bashaka abagore mw'iyi myaka, babe babihagaritse, kuko ntabwo bimeze neza mu mago. Dufate indi myaka nk'2 cyangwa 3 nta bukwe bukorwa. Gahunda ya Nta Gikwiye tuyishyigikire. Tuyishyigikire, tuzane n'umuntu uyihagarariye ku rwego rw'igihugu, tubimuhembere rwose mu misoro yacu, ubukwe bube buhagaze, kuko ubukwe abasore bacu bafite amafaranga ubwo bakomeje kugenda babuseberamo, twebwe b'abakene ubwo twavuga iki? Twavuga iki? Amina, ntabwo tuzongera kubusubiramo. Ngo byatewe n'iki? Bya purati. Genda uzane amafoto abiri. Ngo baba ariko yageze muri RIB. Ntabwo bapfa kwinjira muri gereza zabo gutyo gusa batabanje gusaka, kuko ushobora kuba witwaje n'ibyuma byo gutera imfungwa. Yagezeyo baramusaka. Baramusaka. Basanga arasiramuye. Urumva nyine na Kigali Boss Babies urababonye, baravana Kigali Boss Babies, kandi twareba neza tugasanga ni abakecuru. Bakabaye bitwa ngo iki? Bakabaye bitwa muzehe umukecuru kwizi. Izi, kuko n'ubundi twabanje kumva ko hari content bagiye gushinga kuri televiziyo ijya kumera nk'iya KNC yitwa ngo Muzehe Kwizi. Yo. Nane imihanda irahiye koko ya papa. Mwibutsa kujya gukora subscribe ubu tuvugana noneho, right now. Right now, right now, right now, uhita ukora Ya subscribe. papa papa Moses arya imihanda ngo ararenze. Abanyarwanda bamureba, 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 agira ngo bamukunze. Arangije baramubwira ati: "RIB we, kurikirana iki kibazo." Yagiye muri Kenya. Noneho ugiye muri Kenya, ugiye kwandaye. Ajya muri Kenya, arangiza aravuga ngo nje kwanda muri Kenya. Arangiza arongera aravuga ngo u Rwanda rwanyemereye ngo kunywa ibimogi ku mihanda. Ababimwemereye baramubwira ngo ino igire tubwire akantu watubwiye ngo twemere kunywa urumogi wowe. Ngwino nkubwire utwo tuntu wavuze. Ibyo bintu wivugise ngo uranywa urumogi. Ngwino twereke ahantu ubinywera neza. Ujye urunywera muri gereza, turebe yuko uzarutumura imfungwa zikureba. Ubundi tukareba ngo u Rwanda wagwana yehehe. Ariko ubundi tugenda neza gake gake. Tubanze tugende gake gake, ibintu byatangiye gute? Ubundi kugira ngo yiyumve bingana kuriya. Moses wari umuzi ubundi mbere yuko yanda? Uwo reka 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 reka, aravuga ati agahit ntabwo nabura ukuntu nkakipinga. Aravuga ati: "Njye aka gahit none reka ngafate ngashyire mu bintu byo kwanda." Nkimara kugera mu Butaliyani nkerekana iw'inyuma. Reka nze no mu Rwanda noneho mbabwe ko kwanda ari agashinga kumvikana. Abinyuza kwa Dekati. Dekati aramushyigikira. Arangije bamaze kumubwira ngo inangigire, RIB imubwira ngo inangigire. Dekati aramwisubira. Ubwo reba ubwo twagihaye butamwa. Kiyongereraho ngenda. Ariko ubundi biriya bintu nta kuntu yerekanye iw'inyuma baramwihorera. Arangije anywa ibitabi baramwihorera. Arangije agera muri Kenya ngo barabinyemereye ko u Rwanda ngo ruri mu gihugu cyonyine ngo cy'amata n'ubuki ngo nageze muri Kenya barambuza ngo, ariko u Rwanda ngo rwanyemereye ngo kunywera ibimogi ku muhanda, ngo rwose u Rwanda ngo turarushimiye, ngo urabona byagenze gutya na gutya. Barabyihorera nabyo. Yamubwira ati: "Reka ugere hano mu Rwanda tu." Arangije aravuga ati: "Buriya nimunarebe gutya na pasiporo yanjye, buriya ngiye baranyemereye no kubihinduza ngashyiraho umugore." Ubu tuvugana ngenda agakobwa k'imyaka 15 kagipfundura amabere. Nijya nanihisha nkajya mu mihango. Ngo buriya hagize n'umfata ngakakora ku tubaye twanjye, ngo buriya ngo RIB yabikurikira nk'umwana ngo wangirijwe. Kugenda wiyegereza umwana ukiri muto yamuganira ibintu byinshi cyane, RIB irakureba ikavuga ati: "Nicyo uganira n'umwana?" Mwana, arangije RIB iravuga ati: "Noneho wa mwana we, Umaze kurengera, umaze kubyimba, utangiye kwivugisha noneho ngo uri n'agakobwa, ngo uri n'agakumi, tubona ibyanwa byarashokonkoye." Ariko baravuga ati ibyo byanwa n'urwo rusore rwawe rw'umukara, ngo ubwo urumva ngo uri agakumi. Buriya abakobwa b'i Rwanda turabazi. Abakobwa b'u Rwanda turabazi, afite amataye. Amataye bameze neza. Akarebe kameze neza. Arangije ariko nk'ubu yari mwihangana. Mwihangana, ngashaka kujya muri Kigali Boss Babes. Ngarangije ngaravuga ati n'ubundi ngo abo bakobwa bose barimo nta buri bagira. Ngo ndangije ngo njye ngomba kujya South Africa ngatereshaho buri. Ngo kuba ngiye guteshaho buri rero ngomba kuba ndi umukobwa. Ngo kandi ubwo ngubwo ngiye kuba ndi umukobwa, babona ibi byanwa ngo byagorana, ngo reka ngende wenda ngo mpinduze nshyireho F, wenda bazarebe yuko ari F mu irangamimerere. Irangamimerere, ariko buriya irangamimerere nayo irasuzugura, buriya ku irembo barasuzugura. Baravuga ati wowe genda uzane icyangombwa yuko wapfuye cyangwa se ukiriho. Kiriho kandi uri muzi. Bakureba. Narangije aravuga ngo ngende uwo mugore, ibaze no kuvuga ngo uri umugore ufite n'ibyangombwa, noneho ibaze ko kubwira ngo garagaza ko uri umuntu muzima ubaho kandi bakureba. None baza kuvuga ngo uri umugore, babona amapombo abiri mu Baravuga ati ibi byo noneho turabikoraho ikira. Nibwo bahu. Ati genda uzane amafoto abiri y'amabya. Ngo baba, ariko yageze muri RIB. Ntabwo bapfa kwinjira muri gereza zabo gutyo gusa batabanje gusaka, kuko ushobora kuba witwaje n'ibyuma byo gutera imfungwa. Yagezeyo baramusaka. Baramusaka. Basanga arasiramuye, bavuga ngo kusiramuye muhu. Iyi gahunda wagiye kuyisiramuza kugira ngo bigende bite? Uzayicukurishe imyumbati. Uzayihingishe iri torotoro. Iyi ni breakdown, uzajya uyiteruza amamodoka yaguye. Ubu ni ngo tugendane gakeya, ngo as usual. As usual. Gake gake. Ubundi iyi gahunda wasiramuje, ubundi iyo ufashe isuka ukayityaza, uba ukeneye kuyihingisha. Noneho iyo ufashe gahunda ukayisiramuza. Tubivuga neza. Iyo ufashe gahunda ukayisiramuza, uba ushaka kuvuga ati isaha n'isaha nshobora kwigaragaza neza mu kintu. Kandi baravuga ngo buriya ngo kwisiramuza ngo birinda n'ibintu by'abasida ngo by'amasida. Kandi na gahunda ngo ukayikora neza. None nk'uburyo ari nini se sha. Yapfuye ubusa, iyo gahunda yapfuye ubusa. We ntabwo twaseka ababyeyi bakubyaye, yego. Ibyo ntabwo twabiseka. Kandi ntabwo twaseka Imana wenda yakugize umuhungu ukaba uvuga ati ndashaka kwibonera umugore. Kuko inda ibyara mwana na muhima. Ariko se nanone iyo gahunda wayikoresheje iki? Niyo wayisiramuje kugira bigende biti? Cyangwa wabanje kwiyumvamo gahunda yo kuba umugabo, abakobwa batangiye kukwima, bavuga ati reka nibere umukobwa, birandambiye ibintu byo kuba umugabo. Oya, ariko n'ubundi impamvu irahari. Abakobwa bamaze kwinjiza amadolari, bamaze kuba abakire. Akandi ayo madolari akaba yavuye ku bagabo nabo babirutseho. Utagiye kugira ngo noneho bakwirukeho, noneho utagiye kugira ngo wiruke ku bakobwa, ahubwo bakakwirukaho. Hari kata bigomba kunyuramo, kuko ntabwo wavuga ngo bakwirukeho ugifite ibyanwa. Nawe uba ugomba kwihinduza wowe. Kwihinduza ukaba iki? Agakobwa. Agakumi. Kandi noneho nta kuntu Akangavu. Nta kuntu wabura agakobwa. Hari igihe bashobora kugira ngo uri umukecuru, ugomba kuba uri akangavu. Urumva nyine na Kigali Boss Babies urababonye, baravuga ngo Kigali Boss Babies, kandi twareba neza tugasanga ni abakecuru. Bakabaye bitwa ngo iki? Bakabaye bitwa muzehe umukecuru kwizi. Izi, kuko n'ubundi twabanje kumva ko hari content bagiye gushinga kuri televiziyo ijya kumera nk'iya KNC yitwa ngo Muzehe Kwizi. Ariko kuba ari abakobwa noneho ngo ari Ni bakecuru ni kwizi. Ni bakecuru ni kwizi. Bakecuru ni kwizi. Kandi noneho ayo mafaranga bavuga ngo bafite bayakuye ku bagabo. Niba bayakuye ku bagabo rero, hari uburyo noneho umuntu aba avuga ati niba bayakuye ku bagabo, njyewe se ko ndi umugabo, ubu ngubu birakorwa biti? Ati reka noneho nikoze Nigeria cyangwa se nikoze ku irembo, mbanze nshireho F igaragaza ko ndi umugore. Ubu nyine njya mu bindi bihugu n'iki, babone ko ndi umugore. Mbabwira ati njye reka ndi akagore kigendera. Ndagakumi. Ndagakumi. No kuba nakongeraho n'ibibuno bikaba byakunda. Buriya ntabwo wakongeraho ibibuno uri umugabo, bimara iki? Bimara iki? So noneho reka nkubwire rero, ibyo byo tubivuyeho, ntabwo tubigarukaho, na Platini ibyayo turabizi, sibyo? Platini se shawu, Mana reka dusengere, Mana Platini arababaye. Platini irababaye. Reka tubasobanurire, dusengere ingo zo mu Rwanda, urumva, Mana Ariko Nyagasani. ubundi ibi bintu biri guterwa n'iki? Fast. Reka mbanze nsengere ingo, turamenya ikizibitera nyuma. Mana Nyagasani. Yego. Dusengeye abasore. Sengeye abasore benda gufata uyu mwanzuro wo kuba bashaka abagore mw'iyi myaka, babe babihagaritse, kuko ntago bimeze neza mu mago. Dufate indi myaka nk'2 cyangwa 3 nta bukwe bukorwa. Gahunda yawe nta gikwiye, tuyishyigikire. Tuyishyigikire, tuzane n'umuntu uyihagarariye ku rwego rw'igihugu, tubimuhembere rwose mu misoro yacu, ubukwe bube buhagaze. Kuko ubukwe abasore bacu bafite amafaranga ubwo bakomeje kugenda babuseberamo, twebwe b'abakene ubwo twavuga iki? Twavuga iki? Amina, ntabwo tuzongera kubusubiramo. Ngo byatewe n'iki bya Platini? Tureke guhera kuri Platini. Ubundi buretse kuba umukobwa yakwiyenzaho cyangwa umugore yakwiyenzaho mumaze kumushaka, urumva, ngaho n'abakwiyorobekaho ngo wagere mu mago ntibabyare umwana, ariko ukagucapa n'ibishyi, sibyo? Ukagukubita kabisa. Abagabo bacu ubu ngubu ntabwo bagifite amenyo yuzuye. Ubundi kera baravuga ngo umugabo ngo ntugakubite umugore, ngo urumva umugore ngo ni u Rwanda, ngo niwe utubyarira Rwanda rw'ejo. Ngo niwe Rwanda rw'ejo, ngo araduhekera, ngo ni Araduhekera. umugongo uduhekera abana. Ariko barenze guhekera abana babo. Baradukubita sha. Barakubita abagabo babo. Abagabo ubu ngubu nitwe turi gukubitwa, nitwe turi koza ibyombo. Mbega uva muri geto ujya mu yindi geto. Njyewe nari nzi ko ibyo bintu bibera mu mahanga gusa. Reka reka, no mu Rwanda abantu barabakubita cyane. Tuvuye mu gukubitwa, none kasiteri ko tuzi ko aribo batendeka, ugashaka n'umugore wawe uri umusitari, akaba azi neza yuko rwose atazagutunga uri umwe. Akaba azi neza yuko rwose yiziritseho igisasu. Ariko none abasitari turaremberewe. Abasitari noneho abagore batangiye kudusubirana inyuma natwe. Ko batangiye kuducapa ibishyi. Ko batangiye kutubyariraho abana batari abacu. Ko dutangiye kubyara abana tuzi ko ari abacu, tukifotoza. Tugasanga amafoto twifotoze n'abana b'abatirano. Ehehe, bahu noneho ibaze ko noneho turi gufata umwanzuro tukajya mu gupimisha abana bacu. Tugasanga abana noneho si abacu rwose, bakaba tubwataye mu maraso y'umwana wawe n'ayawe rwose. Ni ahantu bihurira rwose. Noneho abataje yacu turi kubaka ngo tuyajye ipaso, kandi umugore sha yaraje wenyine. Ugasanga umugore azanye ikariso. Utwara yasize. Utwara yaradusize, ugasanga imisatsi niyo yayitayeho. Fond de teint, ayo mafaranga yitariyeho iyo misatsi ni no gusiga inzara. Nayo Yakuye. n'ayawe. Deni mwagabana agafata inzu. Ngafite umuhungu ubupfubu. Agapfubuzi kamwitaho neza ngo. Abo bahungu nta n'amafaranga gafite. Nyagashe n'ukuri kw'Imana. Kari kubigereka, kari kwitwaza yuko ibaze gufata ingegera iri aho ngaho, agahungu kari aho ngaho kakava ikanarangiye. Ndakubwiye ngo ubu turababaje, papa ari wanjye. Kakinjirira umwana w'umusitari uzwi unifoto ba. Akavuga ati ngendiye neza kabisa. Njyewe, Ni icyana Platini yamanutse. Yamanutse aringinga, kuko yego buriya Platini yagiye guteta ninginga. Aninginga apfukama, ahubwo avuga ati Mana yanjye uranyemera. Ariko noneho abakobwa basigaye bafite caractère bakunda. Akaba avuga ati njyewe mfite umugabo ufite amafaranga ye, umeze neza, w'umusitari, ariko ariko kuri gahunda ku buriri ntabyo ashoboye, reka nshake undi mwana ubikurikirana. Ugasanga umwana icyo amaze ni ugukurikirana ibintu byo mu buriri gusa. Gukurikirana ibitagenda neza mu buriri. Ugasanga niko kazi yishyirireho, niko kazi ke. Yirirwa rwose atanga imisada mu ngo z'abantu. Kandi nyamara izo etaje uri kubaka n'ibyo bintu uri guhanga byose biri gutunga urugo byose ni ukugira ngo nawe, ibyo byose ni ukugira ngo wibonere gahunda y'uwo mwana, ariko akarengwa. Kabizanamo indi niga nyine kabikiniramo. Kabikiniramo. Ntabwo biba byoroshye kabisa. Reka ikiganiro maze tukigerageza aha ngaha, wenda ntawamenya. Nawamenya. Kigali Boss Babies. Kigali Boss Babies, reka tubasezere. Umushinga wanyu muwagure neza, mushyiremo n'abandi bana babone amafaranga, ariko making sure yuko umuntu wese ubinjiyemo abona etaje, kubera ko atabonye etaje ibintu byaba ari bibi cyane. Ntabwo wavuga ngo uri boss utari kumenyera abana, abantu bawe ngo babone akazi ahantu bazabonera amafaranga atuma nabo baba ababosi. Uri kubajyana muri Nigeria, ko kamwe muri Nigeria bisaba no gutega n'indege n'ibiki kandi dépenses n'ibiki byose. Kwita umuntu ngo ni boss nta nubwo abona n'ubufasha. Icyo ni ikibazo kabisa. Kwita umuntu ngo ni boss nta nubwo abona n'ayo mafaranga makeya. Bishatse kuvuga ngo rero Kigali Boss Baby Bobby. mushyiremo akabaraga. So mutwike, ariko mushyiremo akabaraga kugira ngo ibintu bigende neza. Kuko igihe muzaba mutagitwika mushyiraho fond de teint, mushyiraho fond de teint ikagwa. Mwatubwiye ngo muri ababosi. Mwatubwiye ngo muri ababosi, aha. Mwishinga hariya kura ngo buriya kura. Ariya kuru yageze iyajya, ubu ngubu agabanya, yagabana mu mamiliyoni. Ifite ngo etaje. Harimo na piscine. Ngo noneho ngo uri umubosi. Ciao.